akama gutuka nko muri comment akavuga ati se ngo nkuyu nguyu ngo ibindi haraho twagiye dutanga urufukabi ahandi tukandika ikinyamurenge akavuga ngo se ngo abako barandika ibiki tukavuga ngo ni ikinyamurenge ngo yangwa ikinyamurenge ntikibo ariko nje ico no babwira ikinyamurenge kiriho ahubwo kuba takizi afite ikibazo gikomeye kuba batakizi ntibisobanura ko kitariho njewe ndabaheza umufano igihe mvuye ruguru nageze Rwanda ntangira muri Kwanza ariko ntangire muri Kwanza kwa cyagihe turi nko muri recreation twa dukina nabandi bana kazanshiramo za mashi na za mushana na za oya yenyinshi barangije barambaza ngo ese nguru umunyamurenge ndangije ndahakana kazanse nkakurya kwa Petero neza neza kurya yihakanye Yesu ariko bambona nje n'ingendo nibindi byose nimivugire bakavuga ngo uriwe ariko njewe ndabihakana kuko wumve abana b'abanyarwanda bonyine barantegereye bumva ko hari itandukaniro ryanje nabo barambaje ngo se nguru umunyamurenge no kuvuga ngo ico ni ikigaragaza ko kera ikinyamurenge gihari gitandukanye n'izindi mvugo cyambere nabwira abana no kuta ntibahereze isaza ahita gute blame ikinyamurenge utahimfane kubabyeyi ngo ntihago babigishije bakiri batoye kwere iyo umaze gukurugeje nk'imyaka 12 ufite ubwenge wo kumenya ikibini cyiza ushaka kumenya imvugo yawe nibikwiriye kubera n'abanyakenya saa abanyamurenge gusa n'abanyakenya tubana hari bamwe batazi imvugo yabo ariko nyine n'ubushake bw'umuntu ni ukumenya nyine ukamenya ese navuye he to know your origin nyine icyo nababwira ni ukugira umwete n'inyota yo kumenya imvugo yanyu kumenya umuco ibyo byose n'ababyeyi nkababwira ngo bahereze abana babo motivation yo kwiga imvugo kubera iyo ugeze muri ino myaka hari igihe uba nyine nka gicongumu cyangwa ukaba nyine ntabwo ushaka ko umuntu akubwira ariko iyo ababyeyi batwicaje hasi bakatubwira ngo ibi nibyo bikwiriye rege nyine usanga umuntu arumviye agendera nyine mu nzira ikwiriye nshuti bakunze wa Protocol TV rikambaye ikaze mu kiganiro hano hari abantu beza cyane twari ko dukora debate behind the camera topic very interesting and expect something big and very interesting in the coming few days reka tugaruke mu kinyamurenge wa kera nari nafashwe mumeze neza tumeze neza nuwanyu nawe muhinani natubwira uko ameze umeze gute nanje ndakomeye urakomeye umeze neza yego yego reka dutangire mutangire mwibwira abadukurikiye kugira ngo bamenye ninde nahanditse byo kubana muri kino kiganiro nimumara kwibwira abadukurikiye ndaza kubabwira umutwe w'ikiganiro cyangwa se ibyo turibuze kuganira muri kino kiganiro cy'uyu munsi kaza utangire kumurobano rwa ndiko mbona hano wambaye amadinete yambo cyane karibu yambo murakoze amazina banyita Umutoni Grace ubu nyine nkaba ndi umunyeshuri umwana funzi ndi umwana funzi aba nishimye kuba hano okay next nanje nitwa Mugabe ndahindurwa nkaba ndi umukongomani wo mu bwoko bw'abanyamurenge nanje ndi umwana funzi ku giti cyanje nishimiye kuba ku giti cyawe uko bivuze gute haruza wigira haruza usomera undi mu busanzwe umuntu azaba umwana funzi ku giti cyo nda abandi bazaja ku masomo abo baba bafite indaraza n'abarimu n'amacake n'amakaye n'amakaramu ariko nje niga ku ishuri ryanje ishuri ni njewe nyiri ishuri ngasubira nkaba n'umwana afunze uza wishura Minervare Minervare nza nishura n'ukugura ibitabo je bintu uraza kutubwiraho ayo masomo ko ndumva atoroshe utubwiye n'impamvu wahisemo kwiga muri ubwo buryo grace yego namake namese kinyamurenge uracumva neza cyane cyane urana kivuga enda kivuga ariko ngo ari wigeze kuvutazi na habe na bukeye byari bimeze gute cyangwa ayo makuru numvishije yoba ari kinyoma
nyine hari nyugiye nyine ntari mfite amakuru menshi cyangwa kukivuga cyane kubera nyine impamvu zitandukanye ariko nyine kandi akomeza kwiga buri munsi iyo bwije iyo bukeye akomeza kwiga nyine ibintu bitandukanye bikaje murenge. Grace ni umufano mwiza w'abana bavukiye mu mahanga ariko kuri ubu ngubu bashobora kuvugana na kaka na sogokuru na banyirasenge batazi wenda imvugo z'amahanga bakaganiriza bakisanzura. Nubwo ikinyamurenge nyine ciwe kigifite abongereza bazavuga ngo polishing gifite kuzagororwa kukigira neza ariko uko ari kose ndavuze ngo congratulations. Yakoze. Mugabe harabana harabantu nagiye nganira nabo akazavuga ngo impamvu ngo tutavuga ikinyamurenge ngo twavuke mu mahanga ngo urabona ABCD bagatanga intuze amasaba bagiye atandukanye ndango abarumvise ubuntu n'abashubije hanyuma kwanze uvuga uko n'abashubije wavyumvise gute wowe aba bantu kurumva bafite bafite isababu zabo zifatika. Oya ye izi sababu muzukuri ntizumvikana ni nubushangu nubunebwe no kudatwaza by'abantu badakeneye kumenya imvugo yacu ikinyamurenge ariko suko bavukiye muhanga kuko urabona ko Grace ari mu bantu baje nubakiri batoya ariko arakivuga usibye na Grace hari nabandi noneho bavukiye ino kandi bakivuga bityo rero numva ko iyo mpamvu kabisa tabihari rwose tayo harabade bazavuga ngo impamvu batavuga ikinyamurenge nuko ntaho bashije nuko oya wabikoreye warabinogereje ndababwira ati umwana azatangira amasomo afite imyaka ingahe azatangira amasomo afite imyaka 3 yatangiye vuba aha ni mu mushasha reka tuvuge nk'ine umwana azatangira kuvuga n'umuntu avenda afite nk'imyaka kine yego wenda kuba aba bafite nababyeyi wenda babikurikirane bagiye bakora bagiye babireba neza twofatira nkaho kumufana ariko sindabonaho umwana kugira ngo aje kuvuga imvugo nimba kwiga baba bavuga rukuja kwiga ku masomo ahantu abarimu bakafata icake nko kwavuze nika ni karatasi bakabigisha nimba kwiga iwabo ababyeyi ariyo batayibigisha ariko ngeka kwimuhira iyo umwana abana na se na nyina imvugo bazayita imvugo y'ababyeyi ni gute batakwigisha kuvuga bose bazaba kuvugisha iyi ko ndabaza abantu batanga izo excuse cyangwa se izo mpamvu kare zo zituma batavuga ikinyamurenge kuri je numva ko nta isaba buzaba zifatika ko turaganira ko turaganira abantu bavuga ati se wowe uri inyuma kamera ko wavuze cyane kurusha abatumirwa turi mu kiganiro nuko ari zo kuyoboye aha ni kugatorero kabisa. Grace yaravuze ngo uri umwe mubaje mu mushasha ukiri muto se wabo waravukiye muri Congo cyangwa waravukiye no mu mushasha? Oya ni nka navukiye mu mushasha ni nka ibintu ni ikintu igomba kuba kimwe swate wavukiye ni muhira swate wavukiye mu mushasha. Oya navukiye mu mushasha ni muhira ni muri Congo ni mvuga mu mushasha navukiye mu nzira ubuke muzira zari meze gute igihe utaruzi ikinyamurenge wenda wagaze uvuga igiswahili cyangwa se kingereza cyangwa se n'izindi mvugo wenda bitewe n'ibihugu wagiye ucamo ureka wenda wenda n'ibihugu abanyamurenge bagiye babamo cyane cyane wenda ushobora kuba warabaye i Bugande ushobora kuba warabaye mu Rwanda ushobora kuba warabaye muri Burundi ushobora kuba warabaye muri Tanzania ibihugu bigiye bitandukanye wumvaga bimeze gute kuri wowe igihe wumvaga utazi ikinyamurenge kandi uhura n'abantu bagenzi b'abanyamurenge ibo bakibasha kwivuga? Okay, njyewe ku kinyamurenge na kucyumva nagaza nyumva neza ariko nyine kukivuga bikaba nk'ikibazo nyine bikambangamira cyane nkumva ntabwo mfite amahoro. Ukumva ufite wifuza kukimenya? Mfite nk'inyota nyine ukimenya cyane nyine nko mu rugo mukatubwira ngo ese mwe muzabaho gute mutazi imvugo yanyu ariko nyine nicyo cyatumye ngira n'umwete cyane wo kukiga no kukimenya. Muga urabona abana babaye muri izo kondisiyo nk'ubu ngubu wenda banarenganya bavuga ati ababyeyi ntibigeze
baba baba dushishikariza uko nyine umwana akiri umwana wa mugani aba afite impa umwana buri aratozwa yerekwa ngo nyura ha gira gucya ikora ibi ibi bizagufasha abakeneye guidance ese abantu bahuye niyo wenda muri muri yo age cyangwa se muri yo myaka yabo bahuye n'icyo kibazo ko wenda ababyeyi ntibabitaho wenda ni nabo bazavuga ati ntaho twacize reka numve wenda ko ari yo category ese ubona ko bigomba guhekeraho ngo bakavuga ati twacize nuko bakabivuga ari mu rwego rwo kwidefenda cyangwa se ngo kugaragaza ko ikinyamurenge ntaco bazi kandi bakaguma kuri iyo level cyangwa urabona hari ikindi cyakorwa. Naje gusanga mu buzima iyo dufata umwanya turi gutana himfane no kwitana ba mwana mugani wo basaza takin tudushobora kugeraho mu buzima yego reka tuzemere ko habayeho uburangare cyangwa se ayo makosa yababyeyi kutigisha abana ivugo yacu y'ikinyamurenge ariko kuvuga ngo byagenze gutya ababyeyi ntibatwigishije numva ko umuntu ufite imyaka 18 kuzamura atagomba kubaza avuga gutyo kubera ko umuntu ufite imyaka 18 kuzamura habe na 18 ni myinshi kubera ko nk'abantu nk'umuntu wenda utuye nko ku gasozi kiwe niho bigoranye naho nk'abantu turi mu muhana wa Kasarani usanga tuza twinjirira hamwe tugahurira mu makwe tugahurira mu makorari abana bakaba mu makorari kandi mu makorari bazavuga ikinyamurenge wenda ni wawe ukunda kuvuga igiswahili akaba ari cyo kuvugisha ariko ni kinyamurenge barakivuga numva ko rero kabisa bigayitse cyane abantu bacikanwe bakira abana wenda batagize amahirwe ikigero bagezemo birashoboka ni bageze mu kigero cyo guhitamo cyane uvuga ngo ikinyamurenge tugomba kukimenya cyangwa se uko turakomeza tukirejete nyine tukikaburire ntitukene kukimenya ariko byari bikwiriye ko umwana wese w'umunyamurenge abagomba kubavuga ikinyamurenge yego grace hari ubundi bufasha waba warabonye uretse kumaze kugira iyo nyota yo kugira ngo umenye ikinyamurenge wenda nk'imuhira ababyeyi bakaba bagufasha guciga wenda nk'ahandi hantu waba waracigiye abagenzi bawe wenda ibo bari bakizi ikinyamurenge hari uburyo bagiye bagufasha kugira ngo urusheho kukimenya oke njyewe ndabadashimira ababyeyi banjye babigizemo umwete cyane nyine bakomeje murambara ndashyiramo n'icyongereza nta kibazo uravanga ndabizi ko kita ikinyamurenge kitaraza cyose ariko uri mwisa abongereza bavuga ngo in a good path nuvuga ngo wahaye umusitari mwiza nyine bakomeje kuduha encouragement bakatwigisha bakatubwira ukuntu kumenya imvugo yacu ari byiza kugira ngo natwe nyine tujye hanze ntitugaragare nk'uwo turi abanyakenya cyangwa abongereza baboneke natwe turi abanyamurenge kubera imvugo nicyo kintu cya mbere niyo identification yawe nicyo cyerekana ko uri umunyamurenge nyine nyamurenge umunyamurenge nyine wujuje ibyangombwa sorry nk'iwacu hari program papa yazanye mama nawe abishyiraho imbaraga abakora nk'ikintu like an exam bakaduhereza assignment test cyangwa se tushize mu kinyamurenge egizame ninki abanyamurenge bazavuga iswahili cyane n'umutihani nyine buri cyumweru tuba dufite nk'ikizame gitandukanye nk'ikizame ariko nyine kugira ngo baduhereze motivation no gukomeza gukora ubushakashatsi research nyinshi akabaho n'ibihembo uwatsinze nyine akabona wakoze nyine research zikwiriye agahereza igihembo cyawe mwaza mukora ikizame cy'ikinyamurenge ikinyamurenge mu nzu buri cyumweru buri wese akagenda agashyiraho eforo yiwe kandi ntagukopera ukihisha ugakora ubushakashatsi bwinshi nimba ari kuri YouTube nimba ari kuri Google aho ariho hose mu nshuti zawe aho wishakiye ariko nyine ukazana results ikiza mukaza kugikora wagitsinda bakaguha ibihembo bakwereza ibihembo nibyo byatumye nyine no mu nzu ugasanga kugira ngo umenye imvugo bakomeza
ukakivuga cyane ukavugisha na mama ukamushaka aho tujambo nyine ugera ngo agufashe gutsindikiza. So byatumye rero umenya kuvuga ikinyamurenge ku rwego ushobora kuganira n'abantu no kumenya n'umuco byatanzeho contribution ikomeye cyane. Nube butumwa bagenera abana navuga bakuriye umushasha ndetse bakabaho bavuga imvugo z'amahanga kuko wenda wari umeze ndetse n'iki wabwira n'abasaba n'ababyeyi ubutumwa? Cya mbere nabwira abana ni uguta ntibahereze isaza bahita gute blame kinyamurenge utahimpfane ku babyeyi ngo ntihago babigishije bakiri batoya, kubera iyo umaze gukura ugeje nk'imyaka 12 ufite ubwenge wo kumenya ikibi ni cyiza ushaka kumenya imvugo yawe nibikwiriye, kubera n'abanyakenya si abanyamurenge gusa n'abanyakenya tubana hari bamwe batazi imvugo yabo, ariko nyine n'ubushake bw'umuntu ni ukumenya nyine ukamenya ese navuye he, to know your origin. Nyine icyo nababwira ni ukugira umwete n'inyota yo kumenya imvugo yanyu, kumenya umuco. Ibyo byose n'ababyeyi nkababwira ngo bahereze abana babo motivation yo kwiga imvugo, kubera iyo ugeze muri ino myaka hari igihe uba nyine nka gicongumu cyangwa ukaba nyine ntabwo ushaka ko umuntu akubwira, ariko iyo ababyeyi batwicaje hasi bakatubwira ngo ibi nibyo bikwiriye rege nyine usanga umuntu arumviye agendera nyine mu nzira ikwiriye. Mugabe, hari ababyeyi benshi ngo badashaka ko abana bavuga ikinyamurenge bari muhira ngo bagome bavuge mu mvugo z'amahanga ngo nizo bigaragaza ko ari abanyabwenge. Ibyo bintu wemeranye navyo, urabivuga iki? Ibyo bintu kabisa numva amawazo mbifiteho adahuye na yabo, kubera ko umunyabwenge ntago tumupimira kundi mavuga. Umunyabwenge tumupimira kubyafite n'ubutunzi afite n'ubumenyi afite muri we bidashingiye ku rurimi. Ndashobora kuba ntazi ikingereza, ntazi urufaransa cyangwa uruswahili, nzi ikinyamurenge ariko mfite ubwenge kuri umunyabwenge. Kandi ikintu kimwe bazabibeshaho kuko n'ubundi intego yabyo baba bari gukora ni ukugira ngo nyuma y'igihe runaka bizotanga umusaruro w'akazi n'ibindi. Hanyuma rero nkabona ko njewe baba bari kwibesha, kubera ko habaho kuri nje numva ko habaho ubwoko bubiri bw'ubumenyi. Mu Kingereza hari ubwo twita general knowledge na specific. Specific knowledge niyo ifasha umuntu mu buzima bwiwe, ikaba yo guhesha ifaranga n'ibindi ukeneye kugeraho. Ariko kugira ubwenge buri general rwose nyine buba buri general nyine urabigumana. Ni ukuvuga ngo abantu bihenda bakavuga ngo abana bacu yazomba ariko avuga igifaransa, ikingereza, igiswahili n'izindi mvugo ntavuze bitewe nawe w'umunyamurenge igihugu uherereyemo imvugo mukoresha, akazamva umwana we ni umuhanga, akazamva umwana we ni umuhanga. Ese mu banyamurenge nase ntabahanga twari dufite tukiba imurenge ntitwagaza tuvuga ikinyamurenge gusa bataramenye izindi mvugo zitaraza, bivuze ko imvugo ubwenge utabupimira ku mvugo cyane. Jewe n'umufano nza mvuga ntanga ari umwana twiga muri sewo ari umwana wagaze uvuga igifaransa primaire yari yarayize ku masomo akomeye, none duhuriraga muri sewo mu kigo hatwe nyine twiga ihantu abaye nka hatameze nabi ariko nyine hari aho tumari rwose duhurira muri sewo twatsinze neza duhurira mu kigo kimwe kibanje gikomeye iwe yazagaza mu Gifaransa. Iwe Gifaransa uretse ko arafite ni yari namwe ne wacu mu Kongomani umu yandi moko urumva bo ibi Gifaransa baragikoreshaga cyane ni muhira ni yari imvugo yabo ku masomo akavuga Gifaransa cyinshi cyane akavuga Gifaransa ku buryo abandi banyeshuri mwamuri akavuga ati wa ayo ngo yaratorenze rwose ayo twaje mu kizami bazana matematike bazana Gifaransa twa kuvita mu amapwe yaje gusohoka bazanye ya karatasi igaragaza amapwe yuko mwakoze nk'igihembwe ugasanga ari inyuma yanyu nk'ahantu none na Kinshasa ugasanga yaje inyuma yanyu mwebwe mutangaza muvuga igifaransa ugasanga donc
mbivuze mu buryo abantu bumva ugasanga mwamurushije wenda wabaye nko w'icumi na w'icumi wabaye nko wa mirongo ibiri na nabata ariko mwebwe twabuye buryo avuga igifaransa bavate na nayo kagira ubwoba azamabuwa ha abantu bagasanga abanzuguzo kumenya imvugo ntibivuze ko aricyo kigaragaza ubwenge ikindi kuvuga imvugo yanyu ntibivuze ko utaba umuhanga uzamenya n'izindi cyane icyo dushaka kugarukaho ni ukuvuga ngo imvugo yanyu first of all imvugo yanyu niyo ikwiriye kuba iyambe izindi womenya zose utazi imvugo yanyu urakeketse mugabe wenda hari abantu bagiye bavuga ko ikinyamurenge ntandu kigwa kandi nyine ikinyamurenge tumaze kugira n'abira benshi ibyo kutwagiye tujamo kandi nabo kwifuza kumenya imvugo yanyu ukwivugwa uko yandikwa n'ibindi n'ibindi se ubu ngubu kurabona ko hari agacu cyangwa se hari icyizere cy'uko ikinyamurenge noneho coja cyo kwigwa mu masomo k'izindi mvugo zose cyane ikinyamurenge kirahari kandi ikintu kinejeje cyane no kuntu cyandikwa biraryoshe niko novuga ni ibintu biryoshe ukuntu cyandikwa bitandukanye n'izindi ndimi dusanzwe twifashisha cyangwa tumenyereye kandi ni imvugo yemewe kandi ni imvugo ihari hari abantu bazashaka kuyipfuza kubwo impamvu kubw'inyungu zabo za politike n'ibindi ariko imvugo y'ikinyamurenge irahari kandi kuyiga irahari ubu ngubu dufite urufwabe no mu minsi ishize nabonye igitabo cya Luka baramaze kucandika bibiliya y'ikinyamurenge kirahari cyane ahubwo abantu numwete mukeya no ntibashishikajwe no kukimenya kuko natwe ntabwo turi bakuru cyane ariko twagize umwete turabikunda twumva turabyishimiye natwe turabyiga bityo rero umuntu uvuga ngo nti bihari byanditse hari urufwabi umaze kumenya urufwabi ubu ugeze kuri ubundi ndango imvugo zindi zose aho zishingiye ni urufwabi n'amahisabo cyane urufwabi ni rwo uzugenda uhuza intuze bazita gute bazita alfabe zigize urufwabi izo uzugenda uhuza izina tuvuge niba tugiye kwandika mugabe ni ma na u na ga nizo ni rwa urufwabi uzugenda uteranya ukava mu ijambo urufwabi rw'ikinyamurenge rurahari amahisabo turayafite kwigwa rero ni katutangire ugore bazita curriculum niko abandi wenda bari basomye cyane cyane badutanze kubishyira ku masomo n'ibyo bavuze curriculum cyangwa se kubitegura mu buryo bishobora kwigwa ibyigwa bikaja mu byigwa cyane grace tubwire numva ko maze kumenya ikinyamurenge tubwire iminsi igizinga mu kinyamurenge ako nako bivuze ko agaze ukora ikizame nubwo hano nta gihembo gihari ariko ikizamini gihufu okay nta kibazo nakazi rimwe na kabiri na gatatu na kane na gatanu ni posho ni yinga muga ya nubwo nta bihembo ariko mukomera amashi yafashe disi so ikinyamurenge ni imvugo yacu ni imvugo nziza tugomba gushyiramo imbaraga hari ukuntu yari igisa nk'aho igenda nyine nk'uko wavuze ko hari abantu bagenda basa nk'aho bayinyoha kubera impamvu zabo bwite n'inyungu zabo tutomenya ariko ikinyamurenge ni imvugo yacu kandi tutasimama nayo umugani w'abaswahili niko bazavuga kugeza igihe umwana wese nashaka azaba yaravukiye hehe azoza avuga ikinyamurenge muga hari abantu nyine bazavuga ngo ikinyamurenge ngo ntabwo ari imvugo nyine bitewe n'izo mpamvu zabo baba bashingiraho ngo bamwe ngo muvuga ikirundi abandi ngo muvuga ikinyarwanda abandi ngo tuvuga ngo ni igiswahili abandi ngo tuvuga ngo haremwe igipfurero abanyakenya bamwe bari mu kuvuga ngo turi mu kuvuga ngo ikiruya n'igikiruya niyo mvugo yegereye nanje naragitegereye ninga yegereye ikinyamurenge kurusha izindi hano muri kenya bavuga ko turavuga ikiruya hari n'abandi wenda bake amajambo amwe n'amwe bakikuyu bakatubwira ati bazamubambwira ngo nyine muri abacu bivuze ngo
imvugo imvugo igende ifita ifita yavonye no kujya kumugezi uruzi runini ruzurugira handu wagasuruse gato yakageka kazana amazi uruzi rugakomeza aho abantu bababwira gute abo bantu no babwira ngo bareke siyasa bareke ibyo ngivyo kandi haranza mbona bene wacu tugirishaka ari njya Paul azavuga ngo ridaturuka hantu bavuze wenda akavuga ngo tukanye akama gutuka nko muri comment akavuga ati se ngo nkuyu nguyu ngo ibindi haraho twagiye dutanga urufukabi ahandi tukandika ikinyamurenge akavuga ngo se ngo abako barandika ibiki tukavuga ngo ni ikinyamurenge ngo yangwe ikinyamurenge ntikibo ariko nje ico no babwira ikinyamurenge kiriho ahubwo kuba takizi afite ikibazo gikomeye kuba batakizi nti bisobanura ko kitariho njewe ndabaheza umufano igihe mvuye ruguru nageze Rwanda ntangira muri Kwanza ariko ntangire muri Kwanza kwa cagihe turi nko muri recreation twa dukina nabandi bana kazanshiramo za mashi na za mushana na za oya yenyinshi barangije barambaza ngo ese nguru umunyamurenge ndangije ndahakana kazansi nkakurya kwa Petero neza neza kurya yihakanye Yesu ariko bambona nje ningendo nibindi byose nimbivugire bakavuga ngo uriwe ariko njewe ndabihakana kuko wumve abana b'abanyarwanda bonyine barantegereye wumva ko hari itandukaniro ryanje nabo barambaje ngo se nguru umunyamurenge no kuvuga ngo ico ni ikigaragaza ko kera ikinyamurenge gihari gitandukanye n'izindi mvugo wakaniki ko Petero tuzi ko yarazi ko bari bumwe ndabisobanura noneho abantu sasa twaje mu Rwanda dusanga hari systeme y'ukuntu badufashe noneho bigasa nkaho kuba umunyamurenge ari nkicaha abanyamurenge bakunda kawunga ukaza wa munihisha ntibukinire ko bamenya kuri umunyamurenge kubera ko ndatekereza ko bimwe byategwaga n'ubwana cyane cyane ibyo byabaga mu bana kuko abantu bakuru nti babaga muri ibyo noneho kubera ko abana twisanze mu kindi gihugu mu wundi muco n'indi mvugo tugashaka gufitinga mu kinyamurenge sinzi ijambo gufitinga umwana azashaka kukwisanisha kwisanisha n'abantu nahantageze nahantageze iyo niyo mpamvu ya mbere yatumye mbikora nabandi benshi bagiye babikora banyuze tugo buhamye ikindi kandi cagiye kibitera numva ko bwari n'ubuturage kuba tutaramenya ubwenge ngo tumenye kuba proud y'ururimi rwacu ariko habe na n'ubu ngubu hari abantu bakicizera ko kwitwa umunyarwanda cyangwa kwitwa umukongomani bakumva ko ngo kwitwa umunyarwanda ngo nibyo bifite ngo nk'agasixe ngo bifite nk'izina ryiza kuko njewe nk'iyo abantu bandebye cyangwa banumvishe hari umwe ubushize yaranyitegereje arambwira ngo ariko umugango wigeze ngo uba mu Rwanda ari umunyamurenge ari umunyamurenge abitewe n'ikinyamurenge azayumva mvuga akumva ko nje naje direct ntanyuze no mu Rwanda kandi none n'ukuntu babifata gutyo n'umuntu babwiye ngo yaje direct bakumva ni nk'aba mubwiye nabi batare mu Rwanda ni nko mwimfunzo niba ariko ni nko mwisomo ariko abantu bagifite iyo myumvire niyo mitekerereze numva ko bagomba kubireka kuba mvuga ikinyamurenge nti bisigura ko tari umunyamushasha umuturage mugani wabo kuba mvuga ikinyamurenge ntabwo bivuze ko ikingereza ntakizi cyangwa igiswahili n'izino ndimi z'amahanga bitewe n'ahantu umuntu yagiye abasore rero bagenzi banje n'abandi bari munsi yanje ntakintu cyo guhesha ishema ngo kuvuga ikinyamurenge ikinyamurenge ni ciza cyane no gucandikaho biteye ubwoba sinobona uko nubivuga kuko nari ko ntekereza ku izina ryanje ndeba ukuntu nza njyandika ndabigaya mu minsi dukaye biraza guhinduka si ibintu utekereze ngo ndahindurwa ariko nkandika ngo ndahindurwa unyumvira izo bintu nawe ariko bibiliya yaravuze ngo muzamenya ukuri burya kumenya ukuri bigenda bifatagihe bigenda bifatagihe yego hari umu pastor wagaze ubwiriza nakunze kuba yaravuze ngo kuri ko nyine kutaza guhinduka ngo ni bibiliya naho ibindi byose byose ngo kizakiza bakakivuga yake ga trending akikaba ukuri imyaka 30, 40, 50 nyuma y'imyaka 50 abatsindishe ikirangi bazaga kwita muri imyaka 50 na 42 akazabona ntibihuye ni hantu bige ariko biriya gusa niyo yonyine ngo
kuva yaba kugeza igihe isizoshirira bibiliya yo ntana ari mu mundaza kaba nyina umuntu azogira ubugoryi bwe no bupfubwe ariko bibiliya yo niko kuri ku jambo ry'Imana kudashobora guhinduka ari umushobora kuvuga ngo njo rero mbizo niki ngo wabimenye ryari kumenya kuri ze bisabike umuntu ashobora kuba atazi ukuri kw'ikintu ariko nyuma y'imyaka itatu itandatu akabyamenya ukuri tuzagaye umuntu nabi bigize ivuga ngo igihe mwamenyeye igihe mwamenyeye Yesu donc Imana yirengagiza gukiranirwa kw'igihe mutari muzi iyitangira mu guhesaba cyangwa guharura igihe wamenyeye naye igihe utaruzi iyumviye utubara kuko ugiye kubaruriza ntabyo waruzi ikinyamurenge ni imvugo yacu bitavuze ko uzovuga ikirundi uzovuga ikinyarwanda uzovuga ikiingereza uzovuga igiswahili kiruya numvise ko kige gisare kinyamurenge uzovuga igikuyu uzovuga yewe sino kubwira n'ushaka kuzovuga imvugo zose ziba kugwiza ariko nimba uri umunyamurenge ukazomenya izo zose ikinyamurenge ukagisiga cyangwa ukazomenya zitatu zibiri muri izo zose mvuze ikinyamurenge ukaba ntacuze ufite ikibazo gikomeye cyane uri gito uri gito none reka nkubwire ngo niba wari waracitswe wari utaramenye kuguru uhere ku kinyamurenge izi mvugo zindi zizogende zishamikiraho ugende uzimenye nazo zivuga kuvuga inyamurenge ko mugaba bivuze ni ibintu byiza cyane by'agaciro grace yari vuze imvugo y'umuntu niyo identification ya mbere igaragaza ko uri uwo nyine urongo hanyuma wenda turi ko tugenda tugana ku musozo ndagira ngo mbaze grace bra kurabona habaye nka centre nuko twavuze ko inyamurenge gihari ubundi mvuge iba mu buryo buriye parle écrit ndetse na listening reka mvuge mu kingereza kumva kuvuga no kwandika nizo kategorizi zigize imvugo ikinyamurenge cyo kuvuga cyo ndi ishusho cyari kiruhande ico kumva cyo ntacyo cyari kuruhande wenda hatari harabaye developé ni bijanye na ikiri kwandika gara urabona ko habayeho mobilisation cyangwa se gushishikariza abantu mu buryo buhagije no kubashiraho uburyo bwo bashobora kwiga none ibijanye n'imyandikire urabona ko ico bizafasha mu bakiri batoya byafasha cyane akubera nyine muri development y'umwana wavuze ngo muri yo listening writing and speaking nyine kera umwana yatangiye gukora abanyine ha listening bwa mbere nyine akumva maybe cyumbye yavuze cyangwa nyine abavandimwe biwe ariko nyine wishizeho part yo kwandika nabyo birafasha cyane kwera nyine ugiye muri class urandika kandi cyo wanditse ntago ushobora kukibagirwa ko niko kuri wanditse ikintu kiba nyine muri nayita gute is it internal memory ama kiri injira iri indani igashika kuva mu nyine waracyumvishije iyo wumvishe ikintu ushobora kwibagirwa ariko nyine ucyumvishije ugasubira ukanacyandika bitugifata ntago ushobora kukibagirwa ubwo class ni nziza yo kwigisha abantu kwandika ikinyamurenge hari abana bazi kukivuga nkuko wavuze wagaze uvugira igifaransa ashobora kuba yarazi kukivuga cyane ariko mu nyandiko atabizi nkuko nawe Mugabe yavuze ukuntu izina ryo ryandikwa ashobora azi kurivuga pronunciation ariko atazi kuryandika ubwo kwandika ni byiza kubera nyine n'uwo muntu uzi kukivuga namenya kucyandika ashobora no kwandika ibitabo by'ikinyamurenge ubwo umuntu uzi kuvuga icyongereza izi no kucyandika n'ugeraho akandika n'ibitabo yego muga urabona hano Bortopla Center ukuntu hameze ukuntu hagutse urabona ko iyi programme tuyishizeho ntizuba ari byiza Bortopla kabisa mbere na mbere turagira ngo tubashimire kubwiye indambwe mwateye hanyuma centre kurabona gute kwanza iyi centre niyo yaje mu gihe nyacu gikwiriye ikenewe cyane kandi urabona ni nini ni hanini cyane
aha hobera ibikorwa byinshi cyane kandi hobera kwigirwa ikinyamurenge nako izo bintu gende ubidu dushiremwe imbaraga abantu baze baza biga ikinyamurenge hano kuri center cyangwa se centre y'Ubutoko muri imwe muri programme dufite tugira muri Borotopla harimo kwigisha imvugo mu mvugo harimo ikiingereza ku abantu batuye hano batazi ikiingereza kuko hano aho dutuye mu igihugu kivugoresha ikiingereza harimo imvugo igiswahili cyangwa se swahili kuko abantu none batuye hano benshi usanga batabisobanukiye neza kugira ngo babashe kuvugana n'abantu twasanze ariko nimbari kintu ndashobora gusiga inyuma cyangwa ku ruhande cyangwa gushira ipembeni nashize imbere nuko tugoza muri programme y'imvugo tuzashiraho programme yo kwiga ikinyamurenge hari ryo abantu bivuga ngo wenda tureke nibijanye imyandikire kuvuga gusa ari amajambo menshi yagiye azimira mu mitwe y'abantu bataza bakoresha kandi ari ikinyamurenge ugasanga umuntu aravuga imvugo z'ahandi akoresha amajambo y'ahandi yatiye gutira n'isawa ariko no umuntu azatira icyo adafite narimo nabwiye ngo ejo bundi wowe ufite ikoti rimeze gutyo naje n'abandi ufite ukambwira ndi gutize kandi nawe uri umuntu azatira icyo adafite uvuga ngo rero mu kinyamurenge nta mpamvu twagakoresha ijambo ry'ahandi kandi mu kinyamurenge dufite uko iryo jambo ryitwa so reka mbwire abadukurikiye rero ko programme yo kwiga ikinyamurenge Borotopla group tukaba twarabashiriyeho iyo gahunda kugira ngo abantu bige cyane cyane mu biruhuko tuzagerageza gufasha abana bari mu biruhuko tuzavuga n'ababyeyi ababyeyi mushigiri gahunda abana banyu baze bige ikinyamurenge ariko nanone aha ngaha ni ku bwende bw'umuntu ntabwo ari by force mugane wanyu it's not by force niwumva ari proud cyangwa se yifuza kukimenya ikindi tuzanabikora mu buryo bwa online turifuza no kubishyira mu buryo bwa technology kuri zo uje kuri Google kandika kinyamurenge translate English translation to kinyamurenge amajambo kayabona ni ibintu byinshi ibitabo zo gusomera mu kinyamurenge kanka za dictionary harimo bya bitabo byo ku masomo kabana zo biga mu byongereza ni biswahili nzamo rutabo abana baba bafite haryo bazatwita kwite mwasomeye kumufana ari medali medali haryo tutabunza mbona hano eyo dutabo hariho urumva na dictionary y'igiswahili ariko hakaba ni gitabo c'imigani nkuko waruvuze nibindi za mapambo ya ruga nibindi byinshi cyane bituma abana baba interesse bitenye ni ikigero c'imyaka bariho kugira ngo barushe kugenda bakunda no barusha no kumenya imvugo baba ariko biga ibyo bintu byose muzo kuri tuzabifatikanya ariko ntawo kuvuga ngo akana kazi kundi cyangwa se nakundi kuko nta bije yazufite ubwo birasaba ko dukora on basis yo kuvolunteering cyangwa se kwitanga kuko dukunda imvugo yacu kandi dushaka ko iba ubukombe kuko imvugo zindi nazo zamaze kuba ubukombe cyangwa se urwego rugizigeze so numva rero ko ari uruhare rwa buri munyamurenge wese ubyumva kandi wumva ubifitisha kandi inyota ko yashiramo yagiramo umukingi muri iki gikorwa tugana ku musozo wenda ndagira ngo buri wese yatanga ubutumwa bwa nyuma dusoze ndabizi ko turi kumwe kandi no muri zimwe muri programme dufite hanganyinshi tuzaba turi kumwe cyane ndagira ngo dusoze duhinira hangaha bazavuga ngo kuyavuga cyane siko kuyamara kandi bakuze baravuze ngo karyoshe ntikaza gahora mwitama nyine nimba byari biryoshe twari gukomeza ariko ati bikunze ko dukomeza ubutumwa bwa nyuma ku bari badukurikiye ndetse wenda no kubijanye na n'isije twari cyangwa se ikiganiro twari turiho kubijanye n'ikinyamurenge nje uco nubwira uruziruko bagenzi banje n'abandi baturuse n'ababyeyi ndetse n'abana batoya no kubabwira ko kuvuga ikinyamurenge atari umuturage kandi kuvuga ikinyamurenge ntabwo bisigura ko ufite ubwenge bukeya tuvuga ko tuvuga ko tudakwiriye kumenya izindi ndimi ariko ikinyamurenge bigashyirwamo imbaraga kikamenyekana ikindi ni uvuga gushimira Borotopla n'abantu bakora kuri Borotopla kubw'ibiganiro nk'ibi ngibi ndetse n'andi maporoje ateganyijwe y'ikinyamurenge kubwo gufata iya mbere gushyigikira imvugo yacu y'ikinyamurenge
ariko hagataho nanashimira umuvandimwe witwa Emasi Muhizi n'umugabo bita Sebakiano mujukuri tanumwe wenda twagiye twicarana mu masomo ngo anigishe kwa kwandika ikinyamurenge gusa ariko ubize muri muri comment bazabandika bazabashiraho ku biganiro ndetse na ya majambo yo kuri Imuhira TV azaguma kunyuraho ni hari anje byahereye niho nafatiwe ngumba kumenya kwandika ikinyamurenge o ngabwa ndese twanu kwa yandika genda bimenya gutyo urumva iyo bitabaho tabwo wenda nari kubanza kwandika ikinyamurenge ubwo ntabizi cyane unashimira ko nabanditse bibiliya ikinyamurenge nanashimira nabona ariye kubageraho nanabashimira abantu bahagurutse gukora kino gikorwa cyo kuzana bibiliya yacu ikinyamurenge sintiwe mbavuga mu mazina numvishe amateka yuko aribo batangiye kwigisha ikinyamurenge muri za hano Nairobi za 2009 kuzamura nabo ndabashimira cyane ariko impamvu nari mvuze abo babiri nuko aribo bangizeho ububasha cyane jewe kuko nibonagiye nguma kwisanga mu bikorwa byabo bituma ngenda menya kwandika ikinyamurenge ndabashimira rero cyane murakoze grace ubutumwa bwa nyuma kubijanye kandi kiganiro yaba ari bireba wenda abana bagenzi bawe yaba wenda ari ubutumwa wagenera ababyeyi yaba ari ubutumwa wagenera ubutumwa bwo rero bwose umva watanga tugana ku musozo ai cyo ntangirira ndavuga ngo gukopera ni byiza ariko tari ku masomo kuko uri mu isomo ugakopera baguha zero biraterwa ni cyo gukopera cyangwa niba mwarimu yakubonye yakakubonye bari byiza ariko ari igihe wakopera ugakopera bitari cyangwa sawe dufite ufite uko warubisa impamvu yanjye icyo mbivugiye nuko kuko Mugabe yabivuze yakopeye nyine amajambo abona abantu bandika nanjye ari groupe yari yanshyize ariko nyine simvuge cyangwa ntange contribution ariko mbonye nyine amajambo ayo bandika nkakomeza niga akajambo kamwe ugasanga nyine nanjye menya amajambo abiri cyangwa atatu uko bayandika mu kinyamurenge cyuzuye ibyangombwa niyo mpamvu nari mbivuze kuko niko gukopera kwiza nyine ukiga ikintu cyiza kigufasha ha urebera nyine kuri role model wawe nyine mu bintu bitandukanye icyo ni icya mbere icya kabiri ni ukugira inyota n'inzara yo kwiga imvugo yacu biteye ishema iyo umunyakenya ambwiye ngo mbwire ukuntu kino kintu wakita mu kinyamurenge kandi bigasubira bigatera isoni yakubwiye ngo ese rino ukabura kuryita kubera utazi imvugo ariko kenshi kenshi mba ndi nyine ni ukugira inyota n'inzara yo kumenya imvugo yacu ku bantu bakuru n'abatoya kubera hari n'abakuru batazi imvugo buri muntu wese agomba gusubira mu ishuri bitewe nyine na position urimo niba udafite ubufasha shakisha nyine hasi no hejuru uvugisha abantu uganiriza abantu ushakishe nyine n'ibyo bitabo gusoma biri mu buryo bwinshi butandukanye bwinshi it's very diverse twige twese nyine tumenye imvugo yacu nk'abanyakenya bari very proud of their languages nk'abakikuyu nono no mu ishuri bagatatu ariko abakunda imvugo yabo cyane ni abasomali abasomali mu ishuri no mu ikaye bazabandika imvugo imvugo yabo ariko nyine nuko bayikunda dukunda ururimi rwacu turwandike tunaruvuge tunabyigi twe bivye kuri twebwe tushigishe n'abanyamahanga abira bacu inshuti zacu z'abanyakenya bakunda ikinyamurenge cyane nuko nyine natwe twagize intege nkeya ntitwa gishiramo imbaraga nyinshi ariko igihe kirageze buri muntu wese agira inyota n'inzara yo kumenya ikinyamurenge ikindi ni ugushimira buri muntu wese ababyeyi banjye inshuti n'abavandimwe buri muntu wese nyine utanga contribution kugira ngo mbashe kumenya imvugo no kumenya umuco wacu Imana ibahereze umugisha mwarakoze kandi turakomeje kwiga mu ikaye
urebe ikintu cyose tuzakimenya nibyo bitabo tuzabyandika nariko ntekereza kwandika igitabo cy'icyongereza ariko unyine giye guhindura kandi cyo kinyamurenge wow niyo ugomba guhe ibintu ibintu bifite amavuzo biraregeye biraregeye rwose grace ndake ko wasoje reka mbashimire cyane kubwo umwanya wanyu ariko simbashimiye ko ku kabatazongera kubone kubonana tuzongera tuganire reka buruse atanga umu atange umuki agira umukingi atanze kugira ngo iki gikorwa kigere kuri benshi ukakujya kwivuga butumwa uruse azagerageza kubwiriza hari naherereye kugira ngo arebe ko ari benshi baza kuri Yesu tugerageze turebe ko ari abamaze gupotea nyine muzi n'imvugo imvugo yabo bayishize ku ruhande turebe ko arabo tugarura bakamenya ikinyamurenge ko ndabizi bizabafasha cyane ikindi nshime abantu bari badukurikiye mu by'ukuri kwiga ikinyamurenge umuntu yociga hari hose umuntu yociga mu buryo bwe butandukanye ushobora ko twavuze ko harimo parle hariho écrit hakabamo na ekute cyangwa se speaking writing and listening no kuvuga kwandika no kumva nibyo bice usanga bigize imvugo wende ibindi bigenda bishigenda bishamikiyeho kavuga ngo rero ntagihe abantu bo mu bushashe barasobanukiwe ngo amasomo ntagira imyaka umuntu nzabona abantu b'imyaka 80 hari umwe wigeze ngo wazayiga muri primaire afite 80 yari umugore hano muri Kenya ayo makuru narayumvise ntuvuga ngo amasomo ntagira imyaka igitabo cyo cyose wosoma kandi ukamenya ikindi ubumenyi ni ikintu cy'ingenzi cyane cyane iyo uvuga imvugo yanyu murumva ko Grace yarafite intekerezo zo kwandika igitabo cy'ikingereza rikagiye guhera ku kinyamurenge ni ibintu byiza cyane kandi bishimishije Grace rero turi kumwe muri bingi hanyuma mbwira abantu badukurikirana ko ejo bundi twavuze ko Borto Prat amasomo yo kwiga ikinyamurenge agiye kujaho ndetse tuzashyira na programme kugira ngo abana bazoba bari mu gihe cyo kuruhuka batari ku masomo tuzage tubashyiraho programme zigiye zitandukanye ndetse dushyire na strategies zotuma abana barushaho kumenya no gukunda ikinyamurenge ndetse no kumenya umuco wabo shobora kubasaba rero abandi bashigikira kino gikorwa nimudushigikire twese dusenyere umugozi umwe kugira ngo abana ndetse na umunyamurenge hari wari wese amenye ikinyamurenge avuga ikinyamurenge yumve ikinyamurenge birenga aho ngaho n'abanyamahanga abira bacu ibyo gutwagiye tujamwo nabo badukunda bakugezaho bifuza kumenya imvugo yacu nabo bagiraho babimenye reka tubashimire ibiganiro nk'ibi ngibi bizagenda bigaruka ndetse n'amasomo ejo bundi amasomo arahari amacake arahari y'ikizungu itaburo irahari abarimu barahari twese tugenda dufatikanya kuko ko cyane cyane ibijanye no kwigisha ikinyamurenge mu buryo bwanditse ari ibintu navuga biriko bidevelopwa it's being developed so ndizera ko buri wese nazani buye hano ndi buye hano ndi buye ryiwe nisima niki twokubaka ikintu kikazakomera abazoza mu myaka ikurikiye bazosanga ibintu byaratunganye biri tayari kugira ngo bazoza babyiga mu buryo butabagoye reka rero mbashimire mu by'ukuri ko umwanya wanyu nshimire n'abari badukurikiranye kuva dutangiye kugeza ku musozo tubonane muri video yindi bye bye amahoro y'Imana bane namwe